Ibihe byiza kuri wowe wamaze gukora subscribe ku rubuga rwacu rwa Digital Wizard Rescore, ndetse nawe kandi ugeze ku rubuga bwa mbere nkaba ngusaba gukora subscribe, ukanda no kunzogera kugira ngo ibiganiro bijye bitandukanye turajya tubagezaho ujye uhita ubibona mu ba mbere. Uyu munsi rero ngiye kubereka uburyo ushoboye kuvana amafaranga muri Binance, kwakira amafaranga aturutse kuri Trust Wallet uyashyira kuri Binance. Ibi rero niba utari ubizi, icyo usabwa nta kindi no kureba video kuva itangiye kugera irangiye. Mbere y'uko dutangira cyangwa se mbere y'uko dukomeza ikiganiro cyacu, ushobora kuba ugorwa no kubona internet yaba ya Airtel, MTN cyangwa se Mango 4G. Reba muri video description niba ukoresha MTN urebemo video twagukoreye ivuga uburyo ushobora gukoresha internet kuri MTN y'ubuntu. Aha, wibuke gusangiza abandi iyi video. Mbere na mbere, niba ufite Binance muri telefone yawe ukaba ukora ama exchange agiye atandukanye, cyangwa se ushaka kumenya uburyo wakora ama exchange ubitsa cyangwa se ubikura amafaranga, wohereza wakira amafaranga hagati ya Binance na Trust Wallet, ubu ngubu nje kubikwereka muri iyi video. Icyo usabwa ni gukora like, comment, ukaguma natwe ukareba iyi video kuva itangiye kugera irangiye. Mbere na mbere, fungura Binance yawe. Aha, ukimara gufungura Binance cyangwa se Binance bitewe n'uburyo uyita, aza hanga kuri wallet. Ukimara kuza hano kuri wallet, uza hano muri sport, aha. Ukimara kuza hano muri sport, icyo ukora nta kindi, uraza ukande hariya handitse bitewe na coin ushaka kohereza. Nka tubanze tuze hano muri Trust Wallet, hanyuma turebe coin dushaka kohereza. Aha muri Trust Wallet dufitemo coin bita Digibyte, dufitemo ama Digibyte 40, dufitemo Digibyte 44 n'ibice 80. Turashaka kuzohereza muri Binance. Icyo ukora nta kindi, uraza muri Binance ukaza ugakora kuri wallet nk'uko natangiye mbivuga, ukareba ukaza ukemeza no muri sport. Ahangaha handitse sport, akaba ariho wemeza, hanyuma ahituza ugakora handitse deposit. Deposit hano, hanyuma warangiza kuhakora ukareba iyi koyiri ya koyini iri muri Trust Wallet DGB cyangwa Digibyte, andikamo DGB ukahita uyibona hano ukayikoraho, hanyuma ukaza ugacuzinga network. Hano uraza ucuzinge network, ukimara gucuzinga network barahita bakuzanira agataburo kameze gutya. Wowe icyo ukora nta kindi, urahita uza ahangaha, sorry, urahita uza ahangaha gutya ukopiye iriya address, kore copy wallet address copied, uhite ugaruka hano muri Trust Wallet. Muri Trust Wallet icyo ukora nta kindi, urahita ko uze hano kuri Digibyte cyangwa DGB, uhita ukora send. Numara gukora send, uhita uza ukore paste ya address hano, ushobora gukanda n'urutoki ukarekera cyangwa se ukaza ugakora hariya handitse paste gutya.
ya address wakupayenze itako ijyamo. Twabonye ko dufite ama DGB cyangwa ama DGByte 44. Reka tubikure cyangwa se twohereze muri Binance ama DGB 43. Ama DGB 43, hanyuma dukore next. Aha, dutegereze. Hano hasi baratubwira ngo tujye kohereza umubare w'aya ma DGB, bakatubwira ko network fees cyangwa se ayo bacajinga ari ibi bice muri kubona ahangaha. Aha, asuri ayo bacajinga fees ni izingizi. Wamara kubyemera bitewe n'uko uyafiteho, ugahita ko uza ugakora confirm. Confirm itushyiramo passcode yawe, ukemeza ko ubyemeye, wemeye i transfer cyangwa i transaction. And then hano baratubwira ko ikiri in progress cyangwa se ikiri guprocessinga. Mwibuke kandi ko hano muri Binance twari dufitemo ibice 29 by'ama USD. Nkuko mubibona hano dufiteho ama USD. Aha, kwa message karaje hejuru nkuko mubibona DGB deposit processing. Hano hejuru muri kubibona. Aha, sasa reka dutegereze turebe, tugaruke nanone muri Trust Wallet yacu turebe ko yaba yavuyeho. Transaction details aracyari pending. Aha, urabona ko sasa hano yabaye complete. Hano yabaye complete, murabibona. Anga yabaye complete. Urabona ko aho yabaye completed. Tujye kureba sasa no muri Binance niba yatugezeho. Turaza dukore refresh gutya. Aha, dutegereze. Turacyafitemo digibyte 26, birafata akanya nk'akamasegonda makeya kugira ngo tugereho kuba hariya muri Trust Wallet batweretse ko yamaze kuba completed. Wowe icyo ukora nta kindi, urategereza. Nkwibutsa ko yari Digital Wizard Driscoll. Ubutaha nzabereka uburyo ushoboye kuvana amafaranga kuri Mobile Money uyashyira muri Binance, ndetse n'uburyo ushoboye kuyavana muri Binance uyashyira kuri Mobile Money cyangwa se Momo Wallet yawe. We icyo usabwa nta kindi no gukanda ku nzogera kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi ndabigufasha mu buzima bugiye butandukanye, ujye uhita ubibona mu ba mbere. Aha, aha, sasa nkuko mubibona you have successfully deposit. Aha, aha, nkuko rero sasa mubibona ya mafaranga atugezeho cyangwa se ya ma digibyte atugezeho. Murabona ko noneho ari ibice 88 kandi tukaba dufiteho 23. Tukaba dufiteho ibice 23. Hano ngira ngo muri kubibona neza. Ni uku nguku bikorwa. Rero ndagushimiye wowe abanyanange muri iyi video, haba ngushishikariza kwisangiza abandi, uguma no kuri urubuga rwacu rwa Digital Wizard Driscoll kugira ngo ibyiza byinshi tugenda tubagezaho ujye uhita ubibona mu ba mbere. Mwakoze cyane kubana natwe, naho ubutaha.